Ariko aya moko ava he y'Abagande n'Abanyarwanda? Aya moko ava he y'Abanyafurika? Amoko ava he y'abazungu n'abirabura? Turi mu mwenda. Wakwibaza ngo ideni ifitiye Imana ni irihe? Si uwa kamere y'iyi mibiri ikurinda ibyo, abandi ikemera ko bibaho. Harya Imana iragutinya? Ese ibibera Kongo, nta Bakongomani bari kuhasiga ubuzima? Urupfu ruje, wahinguka imbere y'Imana uvuga ko kuri iyi si wamaze iki? Turi mu mwenda. Abantu bari kwiyemera, bari kubeshya ko ari bo bakomeye. Hari n'abavuga ngo naraguhanuriye, ko mwagera muri Amerika Umwuka Wera agahita azimira. Nimudukize. Ikintu nari nkwiriye kubakorera naba naribagiwe ni ikihe? Mwese, yaba abapolitisiye, yaba abasirikare, majoro, ba generali. Byose turagushimye, Mwami Uwiteka, duhimbaje izina ryawe ryera ry'icyubahiro. Ni wowe ukomeye mu isi ndetse no mu ijoro, izina ryawe ni iryera. Uri Imana yo kwizerwa mu mahanga yose yo mu isi, uri Imana yo kubahwa n'ibyaremwe byose. Ndagushimiye, Mwami Yesu, ni wowe wigishije intumwa zawe gusenga, urababwira ngo nibasenga bajye bavuga ngo "Data wa twese uri mu ijuru." Mana, uri mu ijuru, ntabwo uri hano mu isi utetse ijabiro, uri mu ijuru. Ibyiyita Imana bibarizwa hano byose ku isi. Ibyo twumva ngo za Illuminati, Roza Kuruwa n'ubufarumaso, za Ryangombe na Nyabingi n'ibindi byose tujya twumva by'ibigirwamana, ibyo byose biboneka hano mu isi. Nta na kimwe gituye byibuze no mu nyenyeri zo mu ijuru. Ibyo byose biri hano, ariko wowe, Uwera wa Israheli, izina ryawe ryubahwe n'abami n'abakomangoma, ryubahwe n'abakomeye n'aboroheje. Izina ryawe ryubahwe. Icyo ushaka kibe mu Rwanda, kibe muri Afurika, izina ryawe ryubahwe. Ndagushimiye ngewe uwambaye kubura no gupfa, ko wemeye ko nongera kuvuga izina ryawe ryera. Urakoze Yesu, umwana w'intama w'Imana, kubw'ubu butumwa ugiye gutambutsa mu matwi ya benshi y'abatuye isi. Unyemerere mbe impanda, wowe wivugire, mbe akanwa kawe, ube igikoresho. Yesu Kirisito, mbe igikoresho, weho ndakubera akanwa, wowe wivugire. Urakoze Kirisito Yesu ko ugiye kubana nanjye. Komeza utegeke kandi uganze, icyubahiro kibi cyawe. Ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen. Muraho, muraho yemwe. Yesu nashimwe cyane. Nanone nongeye kugaruka, ni Riziki Chantal. Ndi umukobwa ushima Imana. Ku bw'ibyo ndakora umurimo w'uwantumye hakiri ku manywa. Ku bw'ibyo rero nabateguriye ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Abaroma, ibice 8, umurongo wa 12. Ariko mbere yuko turyinjiramo, wenda bamwe ndabizi muri kuhareba, abari kunyumva, ndasuhuza bene data bari muri bihugu bya Afurika, Burundi, Kongo, Uganda ndetse na Zambia. Mwacoma bwanje, muraho yemwe, ndabasoje cyane. N'ahandi Amerika, muraho neza bene data abakunzi ba Yesu, ndetse n'i Burayi na za Aziya, muraho. Yesu Kirisito umwami wacu nashimwe cyane, ndabishimiye ku bw'ibyo. Reka turebe rya jambo, ibice 8, igitabo cy'Abaroma, Paulo, urwandiko Paulo intumwa yandikiye Abaroma, igice cya 8, umurongo wa 12, haragira hati: "Nuko rero bene data, turi mu mwenda, ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'umubiri muzapfa, ariko nimwicisha umwuka ingeso za kamere muzarama." Amen. Pawulo hano aravuga ngo: "Nuko rero bene Data, turi mu mwenda." Ijambo umwenda, ideni, rirahangayikisha. Ahangaha nabasha kuvuga ko ijambo umwenda, ideni, iyo uhuye n'umuntu ubereyemo umwenda bigutera guhindura inzira. Kuri bamwe, iyo udafite ubwishyu byagutera gukikira ugaca kure, kandi mwari wari ufite urugendo rw'inzira ya bugufi, ariko ibyo byagutera kujya guca kure, byagutera gusubira inyuma kugira ngo wamwishyuze atakwishyuza. Niba ari ikintu kibuza amahoro ku bantu bagize ikibazo cy'amadeni nk'aya banki, bakavuga ngo tuzaza, ni urugero, bakakwandikira bakubwira ko bazaza guteza ibyawe kuko wabuze ubwishyu, ndahamya ko muri iyo minsi nta biryo byiza byakuryohera, nta modoka wagendamo uzi ko bazaza guteza ibyawe ngo wumve umunyenga. Umva, wenda niba ari no mu rubyiruko, yaba baki, nta nkumi nziza yagusekera uzi ko ejo bazaza, cyangwa umugore niba uri umugabo ngo agusekere cyangwa azunguze amabuno bigufate, uzi neza ko ejo bazaza guteza ibyawe. Nta matera, nta hantu waryama ngo wumve usinziriye kandi uzi neza ko ejo ibyawe bizatezwa. Niba ari ikintu gihangayikisha, ideni ribamo. Ideni ryatuma ugenda wivugisha, ideni ryatuma ucika igihugu kubera umwenda. Nuko ahangaha Pawulo arandika ngo: "Nuko rero bene Data, turi mu mwenda." Wakwibaza ngo ideni ifitiye Imana ni irihe? Si uwa kamere y'iyi mibiri, ideni riri hano hejuru kwa Data wa twese. Ni mfite arihe deni, ko abandi yabahaye ingo, ko abandi yabahaye amadiporome bize bakarangiza, ikabaha akazi, ikabaha amamodoka, ikabaha ibishoro bagacuruza bagakomera, wowe ukaba ukennye? Ideni ufitiye Imana ni irihe? Niryo tugiye kureba. Si uwa kamere y'imibiri yacu ku buryo twakurikiza iby'iyi mibiri. Ni ukuri, ahangaha ni uko Paul yari yavuze ngo: "Kuko niba mukurikiza ibya kamere y'imibiri muzapfa." Gukurikiza kamere muntu, iby'umubiri ushaka, iby'umubiri urarikira, inshuro nyinshi iby'umubiri urarikira aba ari icyaha. Bikunze kuba bihabanye cyane n'iby'umwuka ashaka. Ariko nanone yavuze ngo nidukurikiza ibya kamere y'umubiri, nitwite kuri rya deni ryo mu ijuru, no gupfa tuzapfa, tuzibagirana, ntabwo tuzibuka. Ideni nta rindi. Banza wibaze icya mbere, mwene Data, kuba udasara abandi bagasara, we watanze iki? Umwuka usarisha abandi, ugira ngo Satana ayobewe ahantu urara, aho ushyira umusaya? Ese ugira ngo nuko ufite ibigango? Reka da, ndakurahiye, nubwo waba uterura ibyuma wakwiruka. Uburanga ntibwakubuza gutoragura amasashi, ntibwakubuza gukubura imihanda cyangwa amayira y'abantu, ntibwakubuza, yewe amashuri ntiyakubuza, ubwenge bwinshi ntibwakubuza gusara kandi warize. Banza wibaze impamvu udasara kandi abandi basara bigakunda. Kabiri, uragenda mu nzira, imodoka zigucaho, amamoto, amagare, yewe no mu ndege, kandi tujya twumva zimwe indege zikora impanuka no mu nyanja zikagwamo. Kuki weho Imana ihakurindira mu mato ntasandare urimo? Imana ntiyemere ko impanuka ziba uri mu modoka, kuri moto, ngo ucike amaguru, ku magare, cyangwa se uri no mu nzira ngo izi kwahuranye, wenda ntinakwice, ariko ujye ugenda ukambakamba. Ikurinda ibyo, abandi ikemera ko bibaho. Harya Imana iragutinya? Ni uko ufite ibizigira, ni uko wateruye ibyuma, Imana wayitera ubwoba? Ni iki Imana ikurinda igucike? Hari aho Paul yabwiye Tito, aravuga ngo: "Icyatumye ngusiga ikereto kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganije." Mwene Data, muribuka 94 abantu bapfuye nk'Abanyarwanda? Ese bene Data b'i Burundi, ibyabaye i Burundi byo murabyibagiwe? Nta bapfuye bazira amazuru? Ese ibibera Kongo, nta Bakongomani bari kuhasiga ubuzima? Ese wowe ukiri muzima, ugihumeka umwuka w'abazima, bombe cyangwa gerenade ntikugweho? Ni ukuri nkwibazirize, niki wahaye Imana? Ni ubwenge bwinshi ufite kuko uzi kwirinda? Banza wibaze ngo Imana ikurinda iguca iki? Icyatumye ikurinda ni igiki? Turi mu mwenda. Ese kuba waravutse ufite amajisho abiri yombi, abandi bavuka nta na rimwe rireba, ubona waratanze iki mu ijoro? Ariko buriya uzi uhuye n'impumyi ukayibaza ngo niki wasaba Imana ikakiguha? Iramutse ihuye n'Imana kwanza ikayibwira ngo saba icyo ushaka, niba ari impumyi y'umugabo cyangwa umusore, ikayibwira ati icyo usaba cyose ndakiguha. Cya mbere, ntugire ngo impumyi yasaba wenda ba bakobwa beza b'ibizungerezi, kuko ibyo ntabwo ibiri kubireba. Ntiyasaba ama étage, ntiyasaba amamodoka. Impumyi yabwira Imana ngo mpa igishoro cyo kureba byonyine gusa, biraba bihagije. Ku bwabyo iravuga ati naho wahumura ijisho rimwe, wa Mana we, wenda nzagukorera kugeza mpfuye. Impumyi, mu gihe wowe yatonze amajisho abiri ariko ukaba uri urukozasoni mu maso y'Imana, utazi n'agaciro kayo, mu gihe abandi bayabuze, abatagira amaguru bakambakamba. Turi mu mwenda. Zirikana ibyo byose, ibyo unyuramo byose, Imana ikahakurindira. Mwa bagore mwe, muribuka kugise kigufata cyakubita ati ugajinyika, ugajinyiriza, ugashinga iryinyo ku rindi, uri guhiga, uri kubeshya Imana karekane ati nunkiza irya none, cyakubita igisate. Wikiriza nabi utazi n'uwagutera icyuma icyo gihe ntiwapfa kucyumva kubera igise, kuko uri mu mubabaro w'indengakamere. Uribuka amagambo wivugishaga wemerera Imana n'ibyo udashoboye? Ese Imana imaze kuguha umwana, n'iki wayituye? Turi mu mwenda, si uwa kamere y'iyi mibiri. Reka da. Imana imaze kukurengera hariya, harya urakinisha gusubira kwa muganga ngo byibuze ujya gusura abagore babyaye babuze n'ubageraho? Uzi ko wabyaye bakakuzanira ibitoki, amasomba, bakazana amanyama? Harimo abagore babyara rwose akajya avuga ati oya, igikoma hoya, kiri kuntera ikirungurira, mwigizeyo. Disi we, icyo kiri kugutera ikirungura, wari uzi ko hariho abandi bari kugisabira ku mavi, bari kuvuga ngo uramutse umbaye agakoma si ibyo nzagukorera? Uzi ko hari abagore bumanye n'impinja kwa muganga? Ese ujya utekereza kuhasubira ngo ujya kureba abari mu kaga, babyaye babuze aho baterurira akana? Ese kuba wowe warabonye abagutabara ni uko uzi ubwenge bwinshi? Yewe, harya we ntiwari kubyara imiryango yose ikakwanga, n'uwo mwabyaranye akaguta, kandi ukabura icyerekezo, ukabura n'akazi? Si Imana yaguciriye inzira? Ese umaze iki? Hagati aho urupfu ruje, wahinguka imbere y'Imana uvuga ko kuri iyi si wamaze iki? Turi mu mwenda. Reka turebe icyo umuhanuzi Yesaya nawe yavuze kuri iri deni. Icyo umuhanuzi Yesaya, ibice 5, ku murongo wa mbere. Yesaya nawe arahanura ati reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira, rurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu, ariko rwera indibu. Yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Wenda nubwo ndakomeje kuri 5, umugambi w'Imana, intego yari ifite kuri urwo ruzabibu, ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Ahangaha mu bice 5, umutwe w'amagambo biravuga ngo Imana ishinja Abayuda, Imana ishinja Abakirisito ubuhemu, ishinja abarokora ubuhemu, nibashake babe ari ab'i Burayi cyangwa Amerika. Ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Ngo umukunzi wanjye yari afite ngo umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka. Ya, ndagira ngo mbabwire ko imisozi yose atari ko irumbuka. Hari imisozi itarumbuka, hari ahatera. Ariko ahangaha Imana iravuze ngo umukunzi wanjye yari afite isina y'umuzabibu ku musozi urumbuka. Ngo ni uko iyo sina, ahangaha ngo ararutabirira, arurimburamo amabuye. Bene data, hari imisozi itera we. Hari ahantu ugera ku butaka ugasanga ni agasi. Hari aho bafumbira bikanga, byagera nyuma bakahatera amashyamba kuko babona nta maburaburizo y'imyaka. Hari ubutaka butera. Ariko Imana iravuga ngo umukunzi wanjye yari afite isina y'umuzabibu, ayishyira ku musozi urumbuka, arayitabirira. Icya mbere aratabira. Azana abavugabutumwa, azana abahanuzi, azana abanyamasengesho, azana abapasiteri, azana abashumba, aratabira, kuko iri mu murima urumbuka. Burya ya makorari yakunyuze imbere aririmba, Imana yaratabiraga. Ba bandi bose bakunyuze imbere bakwihanisha ibyaha, ngo arimburamo amabuye. Hari amabuye yari akuriho, benshi murabyibuka. Arimburamo amabuye, amabuye ya bya bikabyo, amaherena, rouge à lèvres, ibyo byose byo kwepa ingohe, ibisuko. Arimburamo amabuye, ararimbura. Hari ibintu abarokore, ndabyibuka muri iki gihugu cyacu, mutahangaraga kwinjirana ahera h'Imana mubifite, mudasiga inzara amarangi, murwanyiriza kuguma uko mwahamagawe, uko Imana yabaremye, kuko muri ishusho, muri ubwiza bw'Imana. Ariko umwanzi araza akajya abateraho amabuye, abahindanya uko Imana itabaremye. Nuko arurimburamo amabuye. Uwo murima aratabirira, arurimburamo amabuye, ateramo insina y'umuzabibu ngo y'ubwoko bwiza cyane. Bene data, Imana iguha agakiza yari yabonye uri ubwoko bwiza, kandi yagufashe mu muryango wenda bene wanyu batakwemera, imiryango itakuzi, ariko ikwitegereje uri no mu buraya, Imana yitegereje uri umusinzi, ibona wavamo ubwoko bwiza. Imana ikwitegereje uri umusambanyi, Imana ikwitegereje uri umutinganyi, ibona wayiviramo ubwoko bwiza, wakwera. Nuko Imana irangije ngo iyizana muri wa murima urumbuka. Nuko ubwo rero arangije ngo arwubakamo inzu y'amatafari ndende. Inzu y'amatafari ndende nicyo bita gusumbishwa abandi. Nakunze kubibona abadini, hari amadini menshi, ariko navuga ngo sinjya mbona abantu babwirana urugero. Si ugusebanya, kandi muzabyitegereze hano iwacu, sindumva abantu babwira abasilamu bagiye gusenga ngo mudusengere. Reka reka. Nagiye kubona nkabona kera twajyaga ikibeho, ntabwo abantu batubwiraga ngo tubasengere. Ariko mu rwego rwa kirokore, iyo twagiye gusenga, habe n'abasinzi baratubwira ngo mudusengere. Se mwibutse kudusengera kubera iki? 80% bafite amakuru ko twebwe duhura n'Imana 100% ku mpamvu z'Umwuka Wera, ko Imana ivugana natwe. Niyo mpamvu bizera n'amase. Kubera iki? Yadushyizeho inzu y'amatafari ndende. Ikindi, korari ibasha kuva i Cyangugu ikaza i Kigali, yajya n'i Burundi, yajya na Amerika, yajya ivuye mu Rwanda, kubera ko ari inzu y'amatafari ndende, ikakirwa. N'abahageze bakavuga ati dore abantu b'Imana. Yubakamo inzu y'amatafari ndende, aho tugeze ati abakozi b'Imana baje. Nuko irangije, ahangaha yavuze ngo acukuramo urwina. Ya, icyari gisigaye. Imana imaze kubazana mu buturo bwera, ibakuye mu buraya, mu kwiba, mu gutobora amazu y'abandi, irangije, yewe nta kitakoze, irabakarabya, ibakiza kunywa ibiyobyabwenge, ibakiza ibyo byose. Irangije icukura urwina. Yarucukuye ivuga ngo: "Ngiye kubona ibitoki nzabure naho mbishyira." Ni insina y'umuzabibu. Yari izi neza ko abo yarangije guha inshingano z'ubwarimu, ubupasiteri n'ubushumba, abo yahaye ubuvugabutumwa, abo yahaye impano z'ubuhanuzi no gusengera abarwayi, igiye kubona ibitoki ikazaburaho ibikwiza, icyo bita imbuto. Ariko igiye gutungurwa uko inyarukiye mu rutoki igasanga ni ibikoma gusa, ni ukuririmba gusa, ni amasengesho yonyine atagira imirimo. Yanyaruka yajya kureba igasanga ni ukuri ni ubuhanzi gusa, abantu bari kwiyemera, bari kubeshya ko ari bo bakomeye. Hari n'abavuga ngo: "Naraguhanuriye." We wamenya ubuzima bw'umuntu, wumva ko uri umuhanuzi, ngo none ngo ibyo naguhanuriye ngo byarasohoye, ngo kuki ngo utibuka kuzana ituro? Yewe, na Yesu wahagurutsaga ibirema ntabwo yabwiraga bya birema ngo nimuzane ituro. Hihi nuko ntabwo Yesu yajyaga ahumura impumyi ngo narangiza abahumishije ajye kubifuzamo, kandi ari umwana w'Imana. Kandi iyo bavuze ngo muzane ituro, twitwaza ko turihaye Imana. Nuko arangije yatunguwe no kubona byera indibu za nsina. Ye, ahangaha Imana iravuga ngo: "Yemwe baturage b'i Yerusalemu, nimudukize." Imana itanze abagabo. Ikintu yari ikwiriye gukorera urutoki rwayo yibagiwe ni igiki? Ko bamwe yabafashe muri ababoyi, abandi muri abayaya, bamwe ndabizi mwagiye mu mijyi ikabagirira neza, bamwe 94 yabatoraguye muri udupfubyi, ibasubiza mu mashuri muriga murarangiza, abandi irabashyingira, bamwe ibajyana mu mahanga za Amerika mujya guturayo, ibi bihugu bya Afurika muragenda, Imana ibaha imibereho. Ariko yemwe ari mwaragiranye amasezerano y'uko muzayikorera kugeza mupfuye. Ariko dore ikibazo, Imana iri kubaza ngo nimudukize. Nyuma y'iyo neza yose yo kubaha no kubyara no guheka, abandi barabuze abana, abandi bararwaye, baraheze mu buriri imyaka myinshi, irabuze ngo nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiriye kubakorera ni ikihe ku buryo mwagera i Buraya mukankoza isoni? Mwaravuye inaha mu Rwanda muri Abapantekote, mutadefiriza, mwuzura Umwuka Wera, ariko mwagera muri Amerika Umwuka Wera agahita azimira. Nimudukize. Ikintu nari nkwiriye kubakorera naba naribagiwe ni ikihe cyatumye mbajyana mu maminisiteri kugira ngo mugire umumaro, nkabajyana mu bigo byarera imfubyi ahubwo mukarya imitungo yabo, mukabajyana mu nkiko z'ubucamanza ahubwo mukarya ruswa, mukarenganya abapfakazi, mukarenganya indushyi? Ni iki nari nkwiriye gukora ntabakoreye? Yemwe, yemwe, ni iki naba naribagiwe nkabashyira mu buyobozi no mu nteko z'ubuyobozi, no mu buminisitiri mukahagera kandi mwabahanya? Ariko ikintu nari nkwiriye kubakorera nibagiwe ni igiki? Aho nubona uririmba indirimbo, waba umuhanzi w'isi, nta bandi babyishatsemo kuririmba bikanga. Ariko si icyo uhembye Imana ni iki? Si uko wamaze utwana twa rubanda udusambana natwo? Si uko wahangayikishije ababyeyi ntigezaho kwicuza? Yewe koko, gukina umupira nta babigerageje bikanga, ako kaguru ukinisha umupira abandi ntiyacitse, bari bafite ubushobozi bwo kukurusha no gukina. None se Imana se yashyize amahirwe ku buzima bwawe? None se nk'umukinnyi w'umupira, iyo aremye ijuru n'isi, ugira ngo ntabwo uri umuntu w'Imana? Ntabwo mbwira abantu basenga gusa, ahubwo ndabwira abatuye isi mwese, yaba abapolitisiye, yaba abasirikare, majoro, ba generali, yaba abakoroneri, ye abakapiteni, bande bose bafite inyenyeri, mwibuke izo nyenyeri ko ari udutambaro twakozwe n'abana b'abantu, ntabwo ari Imana yadukoze. Genda gake, ziba igikangisho cyo gukora ibyaha no gukora mu jisho ry'Imana. Kuko uba uri umusirikare ufite amanyenyeri, umugore wawe. Ahangayike yicuza icyatumye agushaka. Ushobore kurinda igihugu, ariko kurinda urugo rwawe bikunanire koko. Ubyare hirya no hino, umugore wawe umuhangayikishe, yicuza icyatumye agushaka. Yemwe nimudukize! Ikintu Imana yari ikwiriye kubakorera ni ikihe? Ni igiki? Yaguhaye ubutunzi, yaguhaye amazu n'ama étages, ariko urasama inda ukajya kuyikuramo ngo wasamye utabishaka. Abana babamariye muri toilette no mu masashi yitwa Prudence. Harya ubutaka buzarumbuka gute ari mwe muri kubwuzuzaho ibizira, bwuzuyeho intanga? Abana baririra mu ma toilettes, mwabamaze mubica. Wa musore we, ntiwubake urugo, ariko umukobwa arakubwira ngo narasamye, ugahita ushaka amafaranga ukajya kuyikuzamo. Harya ejo nushaka umugore akaba ingumbara, aho ntuzifuza ba bana wishe wirirwa ukuramo inda? None kuri kuzikuramo, ejo nushaka umugabo, ntuzifuza ba bana watsindagiye muri wese? Uretse ko iyaba wari ubizi ukabimenya, uzi igihe umaze ariko ntuzi iminsi usigaje. Ese imbere y'Umuremyi, abo bana ushyira mu ma toilettes uzisobanura ngo iki? Nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. Bakristo bene data, mwabagabo mwe Imana yashyingiye kabaha abagore, mwanaricaguriye mugahitamo abo mushaka, ukemera ko uzamukunda ukamuguyaguye. Ni gute uca inyuma y'uwo mwashakanye? Kabiri, umugore wawe uzi ko aheruka ijambo ryiza ukimurambagiza, ngo ni akazuba ko mu museso, yewe we, ngo ni amazi yo kwiteka. Utwo tugamba duheruka akiri iwabo, ariko akigera iwawe, ikibabaje, yahindutse umukozi wo mu rugo. Kandi umwana wa rubanda muhuye umuhobera, nyegera neza, nyegereza ayo mabere, ariko nkugurire amavuta. Niko ye, kuki ubaye ruhaye? Harya ayo mavuta ahenze ugurira abana ba rubanda, uyaguriye umugore wawe, ntabwo we yahumura, ntabwo yahinduka uwo kwifuzwa? Nkugurire telefone. Hari ibintu bintangaza, rigiye njya mu materaniro ugasanga abana b'abakobwa bafite amatelefone ahenze, mu gihe abahungu usanga bafite udutelefone twa fake. Kandi abahungu barakora, ariko abakobwa ntibakora. Mu makorari reka data, ayo matelefone. Ikindi kantu nakuboneye, hari abakirisitu ujya ukora kuri telefone zabo, wayikora akayigurira nk'igisiga. Naho ni ibiteye isoni birimo. WhatsApp ntiwarunguruka kubera ibintu birimo. Ese inkuba igukubise cyangwa urupfu rukaza, ugira ngo wazamuka ikirere, wajya mu ijuru n'iyo telefone? Niba telefone yawe yuzuyeho ibikozasoni, utabyereka abantu, ugira ngo wabizamukana mu ijuru? Nimudukize! Ikintu nari nkwiriye, Imana yaduhurije hamwe, ituzana mu nsengero dutandukanye, twabatijwe mu mazi amwe. Iyo Imana itanze Umwuka Wera, ntigira uwihereza uw'Abahutu, nta Mwuka Wera w'Abatutsi, nta Mwuka Wera w'Abatwa, nta Mwuka Wera w'Abarundi cyangwa Abakongomani. Twese duha umwuka umwe kuko Data ari umwe. Ariko aya moko ava he y'Abagande n'Abanyarwanda? Aya moko ava he y'Abanyafurika? Amoko ava he y'abazungu n'abirabura, ku watubumbye, uwaturemye ari umwe? Imana yaremye Adamu na Eva, nyuma itongeye kurema abandi bantu. None kuki twuzuye ubugome n'inzangano? Ya hepfo ku murongo wa 5, hepfo havuze ngo ngiye gukuraho uruzitiro. Bakirisito bene data, maze iminsi mbwira n'abapasiteri, ariko ndabwira n'abagabo n'abagore, za ruhaya na ruhayakazi, inyagazi. Ndabwira abakirisito bamenye Imana, bakabatizwa, bakavuga ngo nemeye kuba umukristo. Muri kwanga mukajya mu bapfumu kubarara ibigirwamana, Imana yarabarengeye. Mukabona kujyana mu bapfumu. Ni ukuri, ijambo riravuze ngo ni ukuri nimudukize. Ikintu nari nkwiye gukora, urutoki rwanjye nasize ni ikihe? Niki Imana yabaribagiwe ku buzima? Ko uri kurya, ko uryamye mu nzu, ko utari umusazi, ko ufite ingingo zose zikaba ziri ari nzima, abandi basaziye mu bitaro, abandi baraheze mu nzu z'imbohe, abandi basaziye mu magereza, none wowe ukaba uri kwidegembya, urumva umaze iki? Tugiye gusenga. Uwumva hari icyo bimufasheho ace bugufi, dusenga Imana. Uwumva ntacyo yamaze, ari mu mwenda abereyemo Imana ideni, ace bugufi dusabe Imana imbabazi. Yego, ndagushimye Imana ya basogokuruza bacu Aburahamu na Isaka na Yakobo. Ni wowe wera gusa, ni nawe uzaca imanza z'abari mu isi, ni wowe uteye ubwoba, nuko rero bemeye guca bugufi hirya no hino, ndakwinginze ngo amaraso y'umwana wawe Yesu Kirisito abanyureho, ubakureho urubanza rwose rwabaregaga, kugira ngo utavaho ubakuraho uruzitiro bakanyukwanyukwa, kugira ngo Data mwiza uburakari bwawe butabakongeza bakazarimbuka, ubwo uzagaruka bagahabwa ibihembo byo kujyanwa mu rutazima. Ndakwinginze ngo ubakureho ibyaha byose byitwa kwibagirwa, bikabatera gusambana, kwica, ni ukuri, amoko, amacakubiri, ubujura, ibyo byose ubibababarire, utabare ubugingo bwabo, wiyerekane nk'umunyembaraga, wigaragaze mu ruhande rwa buri wese, uramire ubugingo bwe. Urakoze ko byumvishije, urakoze kubejeje. Mana Data nyir'isi n'ijuru, baje bakugarukiye nka wa mwana w'ikirara, unyemerere ubakize ubucocero, ubahe ikanzu yera mu izina rya Yesu Kirisito, bongere babe abana mu rugo, bahabwe isezerano ariyo mpeta y'isezerano y'uko babaye abana mu rugo, isaha n'isaha bakuwe mu mubiri batabarwaho urubanza, ni mu izina rya Yesu, amen.